Eu ouvi ter. A cacete, quando fala por ele, já te comi. Se não, como que eu não comi, mas eu vou ter controle. Ariko nawe niba bimbwiye iyo wimbwira mbere utuntu tuba twaranafatiranye ntabwo barenze agera aho ngaho hose ubona ko umuntu yamaze kurengera ese muri biro yose yari mu miti yo mu nda kuva hariya akaza kuribwa muri biro yawe nta mbere ya Habineza yaranyuzeho nta yanjye nta ya Pamela yaranyuzeho nta n'iza abandi bakoze njyewe naramubajije kuki waje hano arambwira ngo hakamwe yaje kumwe yarazanye hano sekibi sekibi we warame mukiye Jesus Christ! What? William! William! No, you didn't say it. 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 You didn't Se deu não novo já tinha visto. Olha que se chari. Vamos fazer o campo já deu com não novo já tinha visto. Não há bonabdi hanga. Não há já tu vem nessa vez. Ivi há bonabdi hanga. Sista hanga. Sista hanga. Não não. Babare não. Sista hanga não podia ser diari. O moço ali correu a baixo. Moço ali correu a baixo. Se não tu a dizer o que tu a dizer o que com não novo deu já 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 foi nessa vez. Tu dizer o que tu me suíze com a mão ganha. Silvio tu me suíze com a mão ganha. Não sei vigiando tu me suíze na mão. Olha só vigiando tu se na tureia. Olha vamos só concentrar. Sista babare Não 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 Não, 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 não,
Ugeze ari. Sakira, nubu n'uburwayi n'ubundi bwose. Uburwayi bwo mu mutwe ni indwara n'izindi zose. Shoko kugukira. Sawa gera mu rugo za imodoka vuba bana mushaka gera vuba eh za imodoka vuba bana ibibazo cyose kandi kandi ariwe nyine ukwiye ubukire hari ariko se gera mu ngera mu rugo nibura nturenze nibura ase nyine aze nyine aze nyine ariko se se wari mu mugi yo ngaho gerageze ube wicaye gato wicara banze uruka gatoya sibyo dewo wicaye gato na shiri n'amari bizari cyose kandi ubu ukomeza gukira bigakomeza kuneranya na mushiki wanje Nuko rwanje rugiye gusenya. Bise tubigenze bitana. Nibit. Nindi. Njeo. Wowe ndi. France. Agujyoberwa ko inkoni zamwe mwuka. Akubaye cyakunda kurya. Ari bwo yikorera ku munwa. Aha. Umura nago ndi bigusabye. Ni biki bikuzanya hano no? Umva. Muzani akazi. Kimeze gatere. Muzani akazi. Ibyo nange ndo mbashaka. Umura no muzani akazi. Ariko nange akazi ngiye guhereza ukamfasha rwose ugosha uburyo bwose ukamfasha udaho gakira. Kamuti vuradeo. Si bisatwe ntabwo ziko ari ibintu byanjye. Uziminsi wamaze hano ntabwo bizu urirwe bishidikanya. Eh, okay. Kwese mbira ahubwo mwe mba kibimbe bigishyushye. Muri mwaga. Ngaira noho. Eh. Kira zuko bitenye? Uko biteye ibukomane yanjye so wowe manzu binyemereye gusa urumva? Oye by'ikibazo cyade cyo byihure ndagikemura. No, surwaye no, byagenze bite? Oya, nagaranye ndwaye. Nagaranye ndwaye. Nagiraga gusoma nzu binyemere, umanzu nawo umpereze, urumva? Ubundi. Ibindi rwose uri bumbaze, ubu ngubu nta kibazo na kimwe mfite. Mbanze nkuguhe? Nta mafaranga se? Ufite ikibazo cy'amafaranga? None. Eh, gukoreka rekereka, ubu nta kibazo cy'amafaranga gihari. Amafaranga rwose humura. Ndayaguhereza. Uyazanye. Koramo se nyine. Kwaga kapu mugenda no ruko turi. Amafaranga se gara ku mafaranga bagenda. Ibyo byo bitelefone ibi bintu mwagiye mu byihuri. Bundi bibi bafashe. Amafaranga. Dutsika tebe ku telefone. Telefone zibafashe icyo bundi. Amafaranga tebe kuri phone. Ntabwo ari ngombwa ngo ufite ibi kapu. Ubu uranyoherereza. Niko kumana cyane. Byoshye cyane. Uranyoherereza kuki? Urayampa kuki? Ko ngiye wibyanjye ari cash. Okay, nari bi nabyo n'itwa tubyemeranye turagenda mu byo yaguye. Ngira se nyine ngira se kuntu nimeze nyine. Kinyerere ho hakirikana. Nyine wowe icyo chaka nikiriye. Sibyo? Wowe uhereza umuti ngende mereze deo urumva? Ubundi ibindi byose. Ko wakumukiza? Na miliyoni rero. Eh?
wambwiye ko nta kibazo cy'amafaranga ufite mpamba kamiri ahubwo urarya se sha ko urindimo ndari ntabwo utamira wahaze wahaze none mwajyaga mundira imiti none usigaye urya ikifiri mfamize neza yambereze si iyo miliyoni ariyo ayo mafaranga ari menshi nawe ukuntu wagabanya byibuze sibyo nawe nagira nga ivugira yo wabasha kubona kibuze nk'iyo 500 magana atanu se iyo ni amafaranga nawe ugenda buse ngakize umuntu akongera agasubirana ubuzima asubiranye ubuzima si ukuyakorera umunsi urwo mubwira amafaranga ahari ko nawe wikabye wajyana mumpe 900 byibuze 800 ubwo se ubwo yo wayabona ubunyakwanjye nayabona yampereze umutima uvuga okay karo kari nabwo ati yabona si byo bya bindi nakubwira ariko nakubwira ujye umbwira ibintu birangiranye nyine ibintu bya byamadeni aha ngaha afite 500 andi ndaza kuya ku mugabo ufite 500 kanshi andi ndaza kuya ku mugabo none nyitujya guhereza mugabo se none wabonye umugabo ako mugabo utagira ubwenge rwose ngo none ubu ufite umugabo ndamufite nyine ukurara wambara ubusa none se warashatse se yabonse ko afite umugabo none se nukiza de uzabashaka ari babiri none se kuba afite umugabo bivuze ko nakwibera ko de ari umugabo wanjye ku buryo namukiza kamukize akire nawe ajye kwishakira ubuzima ahandi ariko byibuze yakize sigira afite umugabo ufite akantu harya nta kigore kibura umugabo ni ikigore bajya bavuga abavuga ko nta mugabo ubura umugore ubu buryo wowe wamubonye ubundi wamubonye kambanze nkore ku munwa sibyo kankore ku munwa wowe wose yo kwemera ari bujanje wowe we ntago nakwemera wowe nani wowe ntani yaba atari wowe wowe ngikunda umuntu ufite ubwenge wajya natuma no mwishyamba akagenda kanzania nyine aba uri aho kujya bwishaba se wara tubuga kujya bwishaba wowe wore kizi urabaka tubyihorere nyine wowe ubwo bikore gutyo n'ukuri umva bigire icara kwa karagatebe nkore ku munwa noneho nze mpite ngwereza umuti ayo 500 buyabara sawa buyabara nze sawa ngaho gira vu numva impumuro ntugire ikibazo icara aho ngaho ha ku bininza nyaboneka ngirira vu chiri kalam ndagusabye mbabarire wakoze iki se kandi ndashaka guhereza shanera oningen ndashaka kwihanangiriza pamera bwa nyuma please mbabarira byo kugumira kukurakaza no kukubabaza ndashaka kubifatiraho umwanzuro icyo nashaka rega ni icyo ndashaka ko wagira icyo ukoze ko bamenya ko wenda ariko uzi ko ibyo bankorera rega wagira ndi njyenyine simbizi gusa ndagira ngo nawe umfashe kandi ukomeze kwihangana nakora iki birakomeye biranagoye biranakuvuna ariko ihangana gerageza kwihangana nta kindi nakora shiri kuko ntekereje kenshi kuvuga ngo nkure cyengere gutakubyarananiye ponda uko ndahandiye nanjye kubitekereza ndaryama nkakeke nkavuga no nabitekereje kenshi ariko hari igihe nyine bigera aho umuntu arambikwa niwe wo kuma imbaraga nawe byanjye naragerageje kandi aho umuntu ndakura ibishoboka byose iki kibazo n'aya makimbirane birangira bishobora kurangira neza cyangwa bikarangira nabi ubwo icyo gihe ni ukwirengera risike sibyo hari ikindi kibazo nawe ufite ariko ndashaka gukemura ikibazo kiri hawe na Florence kuko kugeza uyu munsi numva wagira hari umuzigo nikoreye inyuma yanjye kandi ahora abivuga buri munsi uracyari umugabo ibyo turimo nama afite ko ikizima ni ukubizi uzi ko bitarajya kumugaragara ikizima ni uko nawe uzi impungenge zihari cyangwa se ikibazo gihari kugeza ubu ngubu urubanza ruri mu rukiko ntabwo turaburanishwa kugira ngo bifatirwe umwanzuro turarindiriye kugeza ubu ngubu ntabwo biri mu maboko yacu nta nubwo biri mu maboko yanjye
turindiriye ko duhamagara tukaburanisha duhamagarwa tukaburanishwa nasigaye tukabirangiza none se komenye ibyawe no menye ibyawe bya France byo simbimenye mbere ya bintu rukiko gari bwabwiye ko mushaka kubanza gusura mu miryango bakabunga nyuma imiryango akabari bandikira babwira ko bidashoboka ko mu gisubiranye umuryango wa Florence ni wowe none reba wo kuntu mumeranye nyine urajyana ibyawe base urumva njewe kugeza uyu mwanya ikosa Florence yakoze byakuri mu muryango wose ryahindutse igitutsi mu muryango uyu mwanya nasubira imbere ya Musehe nkamubwira ngo ndashaka kongera gusubirana nawe oya Musehe birakeneye uko ari we kuko none se sinibabigusobanuye mwireba ugomba kugenda Musehe agomba ni inama y'umuryango kuko niye umuryango ni ubashyira hamwe gatandukanye yes baba Florence kuri cote ya Florence na muryango agera ninjye yo yes kandi ni imiryango ibiri igomba guhura ibyo nabyo no kubisinyana muri noza mu rukiko gusa ariko nge ibiganiro byanjye hagati yanjye nawe ntago bishoboka nge nduva igihe gishize kuko deja hari igihe bafatiraho umugabo n'umugore batakibana nge nduva wasubira ukabaza igikenewe kugira bibe mu nzira ni ngombwa ibyo ni ngombwa ariko hari ikintu kintu nshaka kujya mu basi habi neza wowe nawe kugeza ubukanukanye bihagaze bite habi neza ko buri mwanya sinzi ikintu sinzi ibintu bibi bajya ngo sinzi kandi kuvuriya muri amusazi yajya hano ibibazo byose byahise ibibazo byinshi iminsi yamaze hano wagira ngo yari guteza ibibazo gusa Habineza ubu genanje nago nzana na mukasa kuko byase gakora birandeka wa musore yiyubashye ukora akazi neza nyimba warebuka burahuhera kubera gitinyiro n'icyubahiro uyu munsi nagakiriwe ngira n'uriya mugabo ugira uriya mugore ukoropa nuko tutaraganira ashobora kuba amaze kumusaba Habineza asigara asaze kandi ibyo akora byose abintaho akambwira ngo ni njye wa ngo ni njye nyiramafuti ngo ni njye natumye amera kuri icyo dushobora gukora kugeza ubu subira mu kazi ndagushimiye ariko urakoze cyane kuba wanabitekereje ngiye kubitekerezaho turi cyakorwa Setiwi Setiwi wei, warame muchie.